Muraho neza. Yesu nashimwe kandi Yesu nahimbazwe. Nguhaye ikaze wowe ufunguye video kugira ngo wumve ubutumwa bwiza bw'Imana kuri iyi channel. Imana iguhe umugisha kubwo gufungura iyi video. Amazina yanjye ni Mukeshimana Valentina, nkora umurimo w'Imana kuri Women Gardens Ministry. Nejejwe no kubana nawe kuri uyu munsi mu ijambo ry'Imana turi busange muri Mariko. Ni ibice bya 14 dusoma umurongo wa 32 gusoreza ku murongo wa 35. Reka tubanze dusenge rero tubone gusomera ijambo. Mana nkuru, Mana data wa twese uri mu ijuru, wambaye icyubahiro, ubwiza no gukomera, turagushimiye. Gushimiye muri uyu mwanya ko umpaye kugira ngo nkore umurimo wawe, kandi ngushimiye mwene data wese ufunga video. Mana ndamusengeye ngo ubane nawe, ndasenze kugira ngo Mwuka wera abe hagati yacu. Uwiteka ibyo tuvuga ndetse n'ibyo twumva ntibikajye bigenda ngo bigende ntacyo bihinduye ku buzima bwacu, ahubwo uhindure imitima yacu. Ni mu izina rya Yesu mbisabye nizeye, amen. Mukunzi wa Women Gardens Ministry, uyu munsi ijambo ry'Imana rifite umutwe w'amagambo uvuga ngo Yesu asengana umubabaro ari i Getsemani. Bagera ahitwa i Getsemani maze abwira abigishwa be ati, ni wowe mwicaye hano mbanze nsenge. Ajyana Petero na Yakobo na Yohana, atangira kumirwa no guhagarika umutima cyane. Arababwira ati, umutima wanjye ufite agahinda kenshi kenda kunyica. Mugume hano mube maso. Yigira imbere ho hato, yubama hasi arasenga ngo niba bishoboka icyo gihe kimurenge. Ati, Aba Data, byose biragushobokera, undenze iki gikombe, ariko bye kuba uko jyewe nshaka, ahubwo bibe uko ushaka. Amen. Abakunzi b'ijambo ry'Imana kandi abasomyi beza ba Bibiliya, ndabizi ko iri jambo murizi, ndabizi ko mwarisomye, ariko bibaye ngombwa ko ndizana kugira ngo turiganire no kuri channel yacu. Ni ijambo ritubwiye ukuntu Yesu umwana w'Imana akiri mu isi nawe yagize umubabaro cyane. Ntabwo nzi ibintu bikubabaje muri iyi minsi, ntabwo nzi ibintu bibabaje umutima wawe. Niho Yesu yavuze ngo umutima wanjye urababaye cyane ndetse mfite agahinda kenda kunyica. Mwarimo bizi neza ko agahinda se kica. Bari abantu bose tubona bagira ibihe bakiyahura, burya babiterwa n'uko bagize agahinda kenshi ko mu mutima kakamuviramo ingaruka zo kwiyambura ubuzima. Uko niko agahinda kica. Yesu rero nibwo yavuze ati, reka ngende njye gusenga kugira ngo agahinda kanjye nkature Imana. Ese wowe iyo ubabaye agahinda kawe ugatura nde? Iyo ubabaye ubigenza gute? Yesu aduhaye urugero rwiza mu gihe ufite agahinda, mu gihe ufite umubabaro bw'icyo wakora. Kuko Yesu ngo yaravuze ati, reka nigire imbere mbanze nsenge. Abwira abigishwa be ati, nimugume hano mube mwicaye hano mbanze nsenge. Buri gihe ntabwo ibyo usengera ari ngombwa ko ugendera mu kigare, buri gihe ntabwo ibyo usengera ari ngombwa ko ujyana n'abantu bose. Rimwe na rimwe bisaba yuko usenga ya wenyine. Iyo wageze muri icyo gihe gikomeye cy'agahinda gakabije, cy'agahinda gakomeye, uba ukeneye gusenga amasengesho yawe wenyine, ukiherana n'Imana yawe. Ariko ndagira ngo nkwifurize ngo Imana yumve gusenga kwawe, yumve agahinda ko mu mutima wawe, irebe amarira yawe urarira, irebe umubabaro ugendana. Nubwo useka inyuma abantu bakabona uraseka, ariko umutima wawe urarira. Imana rero iguhoza amarira y'umutima, kandi Imana yumve amasengesho yawe uri gusengana ako gahinda. Ngo Yesu yajyana na Petero na Yakobo na Yohana, maze atangira kumirwa. Umwana w'Imana niba yumirwa, noneho twebwe abantu ni gute tutakumirwa? Turi mu isi irimo imihangayiko, turi mu isi irimo ibituruhije byinshi, ndetse dufashe igihe mu ntambara kuko Satani atwirukanka inyuma. Rero ngo Yesu yatangiye kumirwa ndetse no guhagarika umutima cyane. Nawe sinzi ibintu bitumye wumirwa, sinzi ibintu bitumye uhagarika umutima cyane, ariko ndagira ngo nkubwire ngo uri kunyura muri ibyo bihe ntabwo ari we wenyine ubinyuzemo, n'umwana w'Imana uyu nguyu munsi wicaye mu ijuru. Uyu munsi duhamagara izina rye, abadayimoni bagahunga. Yanyuze muri ibyo bihe bikomeye byo gusuhuza umutima, yanyuze mu bihe bikomeye byo guhagarika umutima ndetse no kumirwa. Duhagarika umutima nk'abantu kuko tuba tutafite igisubizo cy'ibyo twifuzaga. Turumirwa nk'abantu kuko nyine ibitubayeho tuba tubona ntacyo twakora kugira ngo tubihagarike. Niho Yesu rero yasenze isengesho ryiza, abwira Imana ati, Data, nzi ko byose bigushobokera, undeze iki gikombe. Nzi ko byose bigushobokera. Yesu yarabizi neza ko nta kibasha kurogoya imigambi y'Imana. Yesu yarabizi neza yuko nta kintu na kimwe Imana mu bushake bwayo no mu bushobozi bwayo itabasha gukora. Impamvu itaragukuraho ibyo bikuremereye, impamvu agahinda ukiri kukanyuramo, ni ukugira ngo imirimo y'Imana izagaragarire kuri wowe. Niho Yesu
yavuze ngo ntibye kuba uko ngewe nshaka, ahubwo bibe uko wowe ushaka. Ni ubushake bw'Imana rero kuba bigutinzeho, ntabwo ari uko Imana itumvisha amasengesho yawe, ahubwo byabaye uko Imana ishaka. Kandi tuzi neza yuko Yesu ari gusenga isengesho, Imana yamuhaye imbaraga, yahawe imbaraga zo kwihangana, yahawe imbaraga zo kwemera kwakira umusaraba ndetse no kwambara ubusa n'isoni zawo zose. Yavuye aho ngaho atsindishirijwe, nubwo atarakuwe muri icyo kigeragezo, nubwo atarakuweho icyo gikombe, ariko byibuze hari imbaraga Imana yamuhaye. Rero nawe, wowe muntu ufite agahinda ko mu mutima, wowe muntu uri kurira amarira y'umubabaro, ndagusabye kugira ngo wegere Imana usenge, wongeze ibihe byo gusenga, ushake ubusabane bwawe nayo, wihererane nayo. Ayo marira Imana irayareba, kandi uwo mubabaro wo mu mutima Imana irawumva. Ni Imana izaguha imbaraga, ikaguha kwihangana mu gihe utarava muri icyo kigeragezo, kandi hanyuma y'ibyo byose hari ibyiza, kubera yuko iryo ntabwo ari ryo herezo ry'ubuzima bwawe. Na Yesu ntabwo ryabaye iherezo ry'ubuzima bwe, tuzi neza yuko yaje gutsinda urupfu akazuka, ubu akaba yicaye iburyo bw'Imana Data wa twese, kandi akaba yarahawe ubwiza n'icyubahiro. Niyo mpamvu rero ibikubaho hari impamvu, ni ukugira ngo bikuremere ubuhamya, bikuremere amashimwe. Igihe uzaba warabisohotsemo, uzafasha abantu babwira ati nimuhumure, nimukomere, nanjye hari abo Imana yankuye, nanjye hari ibyo Imana yankoreye. Byibuze wafasha umuntu umwe wumvishije ubuhamya bwawe, naho yaba umuntu umwe imbere y'Imana ni ibintu bikomeye, naho yaba umuntu umwe imbere y'Imana ni iby'agaciro. Rero wowe uri guca mu bihe bikomeye, amenya ko na Yesu umwana w'Imana yabigezemo. Wowe uri gusengana umubabaro, menya ko Imana yumva amasengesho yo mu mubabaro. Ndabakunda rero, tuzabonane mu ijambo ry'Imana ry'ubutaha. Bye bye.